Amahoro amahoro bwoko bw'Imana ndabasuhuje basuhuza ni mugenzi wanyu bwoko bw'Imana Sibomana Anastase kuri uyu murongo wa Irera TV1 yego tuganira byinshi cyane bitandukanye bigamije kugira ngo tumenye buryo ki twakagombye gukora mu gihe turi kuri uyu mubumbe w'isi dukore icyo Imana ishaka yuko twakora nk'uko tubimenyeshwa n'Imana mu gitabo cya Bibiliya dore ko ariho yaduhereye amakuru yose y'uburyo dukwiye kwitwara nk'ubwoko bwayo. Rero ikiganiro cy'uyu munsi turareba nyirizina umunezero tuvana mu kurenganirizwa, kuvuga ubutumwa bwiza cyangwa guhamya ubutumwa bwiza, dore ko dusanga n'abatubanjirije hari benshi bagiye bababazwa ku bw'ubutumwa bwiza cyangwa bagakorezwa isoni imbere y'imbaga nyamwinshi cyane, ariko ntibasiba ntibahwema kuvuga ubutumwa bwiza impande n'impande ku isi ndetse n'iwabo. Rero ku buryo burambuye bw'iki kiganiro aho tubasha gukura ubutumwa bwiza cyangwa tubasha gukura umunezero, yego aho dukura umunezero kuba mu buryo bwo kurenganirizwa ubutumwa bwiza cyangwa kubuhamya, turabusanga ku buryo burambuye mu kiganiro n'ubundi kinyura kuri Irera TV1 kuri YouTube. Yego ndabashimiye cyane bwoko bw'Imana ko mudahwema kubana natwe, murakoze cyane.